aba islamu n'abatari aba islamu abemera imana n'abatemera imana Allah aratubwira ati abantu bakeka yuko tuzabareka ngo bavuge yuko bemeye Allah wahum la yuftanuna tutabagerageza tutabamanurira ibigeragezo bitandukanye hari umwemera imana hari umuntu ushobora guhura n'ibi bigeragezo tugiye kuvuga ahangaha byose ibyo Allah yatubwiye muri Qur'ani ni nabyo bikomeye cyane ubwo Allah tubwira noneho ibigeragezo kugira ngo nuhura nabyo umenye ko Allah yakugerageje minal khawfi ubwoba kubateza ubwoba abantu bakabura umutekano Allah aratubwira ati wa naqsi minal amwal nimba warufite ibihumbi ijana Allah aravuga ati ngiye kugusigira ibihumbi bitanu gusa ibi andi mafaranga undi mutungo utunze ubure imani ugabanye ushobora kuba ufite imodoka yari igura amafaranga menshi inzu wiyubakiye ubucuruzi wavunikiye ariko Allah akakugerageza inzu yawe guhera kuri fondasiyo kugera hejuru yose ikagwa hasi الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين فاتقوا الله عباد الله حق تقاته عباد الله من الحقائق التي يتفق عليها البشر أن هذه الدنيا مظنة الكدر تتنوع فيها المصائب وتتقلب الأحوال على ألوان أيها المسلمون يقول الله تبارك وتعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال تعالى ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم عباد الله إن المصائب لا بد وإن المصاب لا بد أن يعلم أن الذي ابتلاه بمصيبة هو أحكم الحاكمين وأرحم الراحمين وأنه سبحانه وتعالى لم يرسل البلاء ليهلكه به ولا ليعذبه وإنما ليمتحن صبره ورضاه عنه وإيمانه به قال الله تعالى ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم ishimwe n'ikuzo byuzuye nta wundi bikwiriye uretse uwiteka Allah umuremyi w'ibiremwa byose mana nyagasani ishimwe n'ikuzo n'ibyawe turagushimira ya Allah ku ngabire zawe nyinshi kuri twebwe by'umwihariko kuri ingabire y'idini w'Islamu ndetse n'ingabire yo kukwemera Mani shimwe n'ikuzo n'ibyawe
turagushimira kuba waratugize kuboneka muri ummati Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam khairul umma umma nziza umuryango mwiza kurusha indi miryango ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndahamya yuko nta yindi mana ikwiriye gusengwa mukuru uretse imana imwe rukumba ariyo Allah ntabangikanywa n'icyo ari cyo cyose ndetse ngahamya yuko Muhammad ari umugaragu w'imana akaba n'intumwa yayo amahoro n'imigisha by'imana bimusakareho nabiwe n'abasangira ngendo be n'ababakurikiye mu byiza n'abazakomeza kuhakurikira mu byiza ila yawmil qiyama kuzageza ku munsi w'imperuka bavandimwe abayisilamu bagaragu b'imana imana muri Qur'an iratubwira igira iti أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون الله ratubwira muri سورة العنكبوت آية ya kabiri ni itangazo Allah aha ikiremwa muntu gituriye isi ni tangazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abwira abantu muri rusange abayisilamu n'abatari abayisilamu abemera imana n'abatemera imana iri tangazo Allah ni ikibazo imana irimo irabaza abantu kiremwa muntu Allah ratubwira ati ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu ngo abantu bakeka yuko tuzabareka gusa abantu bakeka yuko tuzabareka ngo bavuge yuko bemeye Allah wahum la yuftanuna tutabagerageza tutabamanurira ibigeragezo bitandukanye iki ni ikibazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arimo arabaza abantu muri rusange na babandi bavuga yuko ari abemera mana bemera imana ukuri ko kwemera Allah imana iratubaza ikibazo igira iti ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ese dukeka yuko imana izatureka gutya gusa ngo tubeho kuva twava mu nda y'ababyeyi bacu kugeza tuvire mo umwuka na roho zacu muri ubuzima bwa hano kuri isi imyaka imana yatugeneye kubaho ngo tutari twahura n'ibigeragezo Allah arabishimangira aratubwira ati muri aya ya gatatu walaqad fatanna alladhina min qablihim babwira uti yewe Muhammadi i umma yawe aba bantu iki kinyejana baha ubutumwa babwire yuko abababanjirije abahuye n'ibigeragezo Allah yarabagerageje فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين impamvu nyamukuru iyo duhuye n'ibigeragezo iyo uhuye n'ikigeragezo Allah arashaka kumenya gutandukanya no kugaragaza babandi babemera mana nyakuri na babandi babeshya nyuma yo guhura n'icyo kigeragezo aya ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nawe ugena ibigeragezo fattakullaha ibadallah bagaragu b'imana ndabagira inama yo gutinya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndabagira inama yo kugandukira imana no kumvira imana no kumenya amategeko ya Allah no guha icyubahiro Allah subhanahu wa ta'ala ukuri ko kubikora ntituryarye imana dutinye Allah ukuri ko gutinya imana tubikore neza tubinoze tubikore tubyishimiye tubikure ku mutima uko ni nako Allah dutegeka muri Qur'an ya ayyuhalladhina amanu takullaha haqqa tuqatihi mubikore neza mu buryo bwiza mu buryo bunoze nkuko Allah bidutegeka ni ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tamutunna illa wa antum muslimun ndabagira inama iyo ni inama Allah tugira muramenye urupfu ntiruzabagereho mutekereza urupfu cyane igihe cyari cyo cyose urupfu rushobora kubageraho urupfu ruzakugeraho uri kuyihe gahunda kubera yuko ruza rugutunguye ntabwo ruguteguza
ahubwo ruza rugutunguye nta nubuzi naho rwagusanga cyangwa se uzapfira nta muntu uhazi niki zakwica ntabwo ukizi ikingenzi nuko tuzapfa ariko Allah aratugira inama urupfu ni ruzatugereho tutarabemera mana nyakuri tutari kuri kalima tawhid la ilaha illa Allah ibadallah bagaragu b'imana من الحقائق التي يتفق عليها البشر أن هذه الدنيا مظنة الكدر abantu abemera mana abantu muri rusange ibi twabyemeranyijeho nta no gushidikanya isi dutuyemo nisi umwemera mana umuntu abamo ariko ukaba witeguye igihe cyari cyo cyose yuko wageragezwa wahura n'ikigeragezo mu buryo bugiye butandukanye watatanawu fiha almasaib isi ibigeragezo duhura nabyo bigiye bitandukanye ikigeragezo nge nahura nacyo wowe icyo Allah yakugeneye uzahura nacyo biratandukanye buri wese afite icyo Allah yamugeneye nagaca abantu batuyemo n'igihugu abantu batuyemo n'umugabane abantu batuyemo abantu bose muri rusange baturi isi buri hantu Allah yahageneye uko azaha ikige nta nunabizi ibyo biri mu bumenyi bwa Allah subhanahu wa ta'ala ariko ibi byose turabivuga turabisoma tukabisanga muri Qur'an na sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'ukugira ngo nibiramuka bikubayeho nibiramuka binakugezeho ntibizagutungure cyane uzamenye yuko ibi Allah hashize imyaka 1444 Allah bitubwiye muri Qur'an n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bitubwiye ما فرطنا في الكتاب من شيء التي ناكينو twasize usibye yuko twakigaragaje tunagiha n'ubusobanuro busobanutse muri Qur'an no mu magambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ningero zirahari wa kullu shay'in fassalnahu tafsila Allah ratubwira ati ngo kandi buri kintu cyose twababwiye muri Qur'an nicyo mwabwiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam twagihaye ubusobanuro busobanutse kugira ngo abantu babyumve uko bimeze n'uko bigomba kugenda keretse nk'umuntu ashobora kubyibagirwa cyangwa se kutabimenya ariko ibibaho ibizabaho Allah yamaze kubiduteguza ni aya twasomye dutangiye na hutuba yacu Allah ni ngaha duteguza ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun abantu bakeka yuko tuzabareka gusa ngo bavuge ngo bemeye imana tutari twabagerageza Allah kana tumenyesha yuko ntabwo ari mwemwe nyine muzamuhuye n'ibigeragezo hari ibindi biremwa byabayeho mbere yanyu byageragejwe nabyo ini sunnatullahi fi khalqihi Allah yamaze kubigena mu biremwa bye mu binyejana byose byatambutse nibindi bizaza nyuma yacu iri ni isezerano rya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala umve Allah uburyo noneho atubwira ibi bigeragezo uburyo biza biratandukanye hari umwemera mana hari umuntu ushobora guhura n'ibi bigeragezo tugiye kuvuga ngaha byose ibyo Allah yatubwiye muri Qur'an ni nabyo bikomeye cyane hari ushobora guhura na kimwe bibiri bitatu bine byose n'ibindi bitavuzwa ahangaha ariko indangagaciro zigomba kukuranga nk'umwemera mana nk'umuyisilamu nyuma yo guhura n'ikigeragezo nyuma yo guhura na bimwe mu bigeragezo bitandukanye ni gute wakwitwara muri ibi bigeragezo ese uramutse wumvisha umuvandimwe wawe mugenzi wawe wahuye n'ibigeragezo nk'ibi wowe ukaba ntabyo wahuye nabyo ni ubuhe buryo wakwitwara n'icyo usabwa igihe wumvise yuko ari umuvandimwe wawe muhuje kuba ari umuntu mugenzi wawe muhuje ko wese dukomoka kuri Adam alayhi salatu wassalam
Allah aratubwira muri suratul Baqara aya ijana na mirongo itanu na gatanu n'ijana na mirongo itanu na karindwi. Isura ya kabiri muri Qur'an, isura ivugwamo amateka y'intumwa y'Imana Musa na Banu Israel kubigendanye no kumenya uwishe. Allah akabaha ikigeragezo cyo gushaka inka ngo bayibage. Niyo mpamvu iyi sura yitiriwe suratul Baqara, isura yitiriwe ivugamo amateka y'intumwa y'Imana Musa avuga kubigendanye n'inka. Iyi sura niko yitiriwe. Allah aratubwira muri ijana na mirongo itanu na gatanu, walanabluwannakum bishay'in minal khawf والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الله يكرش شيء ينشين فعل المضارع ويفيد الاستمرارية وأكد بنون التوكيد كبازي غراميري رورمي رويشا ربو إنشينغا يكورشجو مريري جامبو لتانجيزا إي آية ولنبلونكم نينشينغا إغارغزا يوكو إيشي جيكوروا چو كجيرا جيزوا أبانو بزاكو ميزا كجيرا جيزوا إلى يوم القيامة كزاجيزا كموسو ميروك kuba bava mu nda z'ababyeyi babo ila yawmil qiyama ibigeragezo bizahoraho. Uretse ahantu hamwe gusa dusaba Imana Allah aho hantu azaha tujyane twese mu ijuru nibwo abantu batazageragezwa. Fanasalullaha an yaj'alana min ahli aljanna, turasaba Allah dushyire mu bantu bo mu ijuru. Allahumma amin. Ariko atari aho ngaho, n'abazajya mu muriro wa jahannama Allah uturinde bazaba bari mu bigeragezo bikomeye cyane n'ibihano bikomeye cyane. Allah aratubwira ati rero iyi nshinga yongeraho na nuni tawkidi, nuni isobanura yuko ari nuni yo gushimangira, ni ikintu Imana ishimangiye, bisobanura yuko nta ushobora guhindura itegeko rya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walanabluwannakum bishay'in, ngo tuzabagerageza mu buryo butandukanye. Ubwo Allah tubwira noneho ibigeragezo kugira ngo nuhura nabyo umenye ko Allah yakugerageje. Icya mbere Allah aratubwira ati minal ju'i, abantu bazageragezwa inzara, bagira inzara. Mwari mwabona abahinzi bahinze umuceri kugira ngo basarure bagurisha abantu barya umuceri, ibyo bahinze hegitari hegitari nyinshi, nyuma bategereje gusarura umuceri n'ibindi bihingwa bigiye bitandukanye, Allah subhanahu wa ta'ala akabagerageza akatugerageza akamanura imvura y'umuyaga ibyo bahinze abantu byose bakabibura. Icyo ni ikigeragezo Allah bagerageje abantu. Ikibazo ukibaza ese impamvu Imana ibikoze ibi ngibi ni ukubera iki? Ni ukubera aba bantu bahinze ari abanyabyaha, aba bantu bari kujya kugura uyu muceri ari abanyabyaha, ni abantu baba Imana ntabwo ibakunda. Oya, uramutse utekereje iyo mpamvu ntabwo ariyo, ntabwo ariyo. Ntabwo Allah tugerageza n'ibi bigeragezo ngo kubera yuko turi abantu babi, ngo kubera yuko Imana itadukunda. La, ntabwo ariyo mpamvu. Bavandimwe b'Isilamu, turabireba hamwe, impamvu Allah tugerageza ni ukubera icyo abantu bashobora guhura n'ibigeragezo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, icya mbere Allah yavuze ati minal khawfi, ubwoba, kubateza ubwoba abantu bakabura umutekano, intambara. Ushobora kwibaza bimwe mu bihugu birimo intambara, wowe utarimo udafite icyo kibazo cy'intambara ugakeka yuko biriya bihugu byo ari abanyabyaha, ari abantu babi buri Imana ntibakunda. La,
ntago ari byo ahubwo bari mu kigeragezo uko ibyo ni isezerano rya Allah imana yabateje ubwoba nta mutekano bafite waljui cya kabiri nzara wanaqsim minal amwali uyu munsi umuntu ashobora kuba afite amafaranga umutungo amadolari igihumbi amanyarwanda ibihumbi 500 miliyoni ebyiri ibihumbi 50 ibihumbi 10 ariko Allah iyo ashatse kukugerageza mu mutungo wawe utunze Allah aratubwira ati wa naqsi minal amwal nimba warufite ibihumbi 100 Allah aravuga ati ngiye kugusiga ngiye kugusigira ibihumbi 5 gusa ibi andi mafaranga undi mutungo utunze ubure imani ugabanye ushobora kuba ufite imodoka yari igura amafaranga menshi inzu wiyubakiye ubucuruzi wavunikiye ariko Allah akakugerageza inzu yawe guhera kuri fondasiyo kugera hejuru yose ikagwa hasi kubera impamvu yari yose ukeka yuko se kuba imana ikugerageje muri ubwo buryo hari icyaha wakoze gihambaye cyane ukeka yuko Allah nta muwa gufite atagukunda la ntago ariyo mpamvu tugomba gusobanukirwa nukubera iki Allah gerageza abagaragu be ari Allah niwe waturemye arhamur rahimina na warusha imwe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ariko hamwe nibyo byose Allah ni muwa dufitiye Allah ratugerageza munsi ushobora kujya CH ukajya Faisal ukarwarira mu rugo imyaka 20 indwara yaranze gukira ntabwo ari uko Allah yakwanze la ntabwo uvuga yuko ari we munyabyaha abandi batarwaye ari bo beza kukurusha uyu munsi ushobora kuba ufite akazi keza uhembwa amafaranga meza uri n'umuntu munyacyubahiro tuvuge gutyo ariko nyuma y'igihe runaka akazuka kabona na cyacyubahiro kakibura ntabwo ari ukuvuga yuko uba hari ibyaha wakoze la nigeno Allah ni ikigeragezo wa naqsi minal amwali wal anfus no kugabanyuka kw'abantu roho z'abantu bamwe mu bantu bagapfa ikhwanuna fi turkiya wa fi suriya abavandimwe bacu hashize iminsi 12 mu gihugu cya suriya na turkiya na nubu bari mu bigeragezo Allah yarabagerageje muri ibi turimo turavuga hangaha wa naqsi minal amwali iriya miji kwari 10 mu majyepfo yo mu gihugu cya Turukiya yari yubaki hari amazu menshi yubakije ubuhanga bari bafite imitungo ariko Allah arashaka kubagerageza yaranabagerageje imitungo yabo yose amazu yose umuji wose imitungo abantu baburi imitungo wal anfus Allah agerageza no kugabanyuka kw'abantu ubu hamaze gupfa abantu bagera ku 42,000 birenga mu gihugu cya Turukiya 42,000 aba bantu bamaze gupfa bitabye imana Allah yarahamuhum mbere y'iminsi 15 barahumekaga nabo bari abantu nkatwe ariko uyu munsi bari hehe wa naqsi minal amwali wal anfusi muri Suriya ubu bamaze kugera ku 5,000 hafi barimo barakabaka 6,600 abarokotse noneho bo umubare wabo abakeneye ubufasha abakeneye ubusabe no kubaba hafi ni benshi harimo abana b'imfubyi ababyeyi babo bapfuye hari abagabo bapfuye basiga abagore babaye bapfakazi ibyo nibigeragezo Allah gerageza abantu wala nabilu wanakum bi shay'in min al khawf wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfus ngo no kugabanyuka kw'abantu harabandi barokotse jo bundi perezida wa Turukiya Erdogan Allah komeza murinde ajya gusura mu bitaro umwana w'agahinja wavutse mu gihe cy'umutingito mama we arapfa ari ku mwana niwe warokotse bari kwa muganga umwana w'agahinja umwana w'umukobwa ukiri mutoya ariko Allah yashatse yuko umwana arokoka mama we akitaba imana inna lillahi wa inna ilayhi rajiun walidhalika ibi bigeragezo byose duhura nabyo
ntakindi dusabwa Allah aratubwira ati wabashiri sabirina uzahe inkuru nziza bihangana bakira bino bigeragezo biturutse kwa Allah ntabwo ari igihano imana yahamye abavanywe muri Turukiya na Suriya ntabwo ari igihano barimo ni ikigeragezo Allah yabahaye natwe tubiboneho amasomo turusheho gutinya Allah ndetse tunabasabire kwa Allah tubagirire muwe Allah aratubwira ati wabashiri sabirina uzahe inkuru nziza babandi bazihangana bazakira ibyo bigeragezo wakawana subira alladhina idha asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun babandi bahura nibi bigeragezo byavuzwa hangaha nta kindi bavuga barabyakira bakavuga bati inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna Allah katubwira ati ulaika alayhim salawatum mir rabbihim abo nibo bafite imigisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala abo nibo Allah zaba babadira nabarukutse Allah kumeza barinde mani bahe kwihangana cyayimana Allah subhanahu wa ta'ala azaduhe ibihembo by'abantu bihangana إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا فاستغفروا الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم إخوة في الإيمان عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون الطائعون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة والسلام على خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين فقال الله تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا على الحبيب محمد بن عبد الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربات الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا ما هم بكرمك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين اللهم ربنا آتنا في الدنيا يا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك من خير ما سألك منه محمد عبدك ونبيك ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك ما قضيت لنا من قضاء أن تجعل عاقبته رشدا اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم انصر إخواننا في تركيا وفي سوريا اللهم انصر إخواننا في تركيا وفي سوريا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك نتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين